Afatanyije na Omah Lay bagira bati "Forever", ukagezwaho mu Kinyarwanda na DJ Velasite. Lagos Life. Intekerezo zanjye zaragupfiriye, umutima wanjye utera cyane kubera wowe. Igihe cy'inzajya gutekereza igihe cyose, gusa ntabwo mbizi kuko ndumva ndi mu rukundo nanone. Ntabwo nabasha gutegereza iyi minsi yose. Remy, ndagufite mu maboko yanjye, ndakwinginze. Abantu bose bavuga ko ntagufite. Amakosa yose nakoze nanjye ndayicuza. Ibihe byose nzaza kukureba. Mu rukundo iteka ryose ngiye gupfana umusazi w'urukundo rwawe. Intekerezo zanjye zaragupfiriye, n'umutima wanjye utera cyane kubera wowe. Igihe cy'inzajya gutekereza igihe cyose, gusa ntabwo mbizi. Nanone ndumva ndi mu rukundo, ntabwo natekereza iyi minsi yose. Remy, ndagufite mu maboko yanjye, ndakwinginze.